tugeze kuri COUNTIFS. COUNTIFS ireba kondisiyo zirenze imwe utarinze gushyiramo ka and, nubwo bishobora kuba ngombwa yuko na and uyishyiramo, ariko ireba kondisiyo zirenze imwe. Urugero, u Rwanda rufite uturere tungahe dufite imirenge irenze 15 ariko dufite amazina atangizwa na n. Urandika COUNTIFS, none urabona byahindutse, ntabwo wanditse range ahubwo wanditse criteria range 1. ni ukuvuga iki? Uzajya ukora range ya criteria ushyiremo akitso, bahita bakubaza ngo hano ni iki turebamo. Hano icyo turebamo ni iki? Ni ukureba ufite uturere dufite imirenge irenze 15. ubwo hano ni biruta 15, dushyireho akitso. Leta yongere ikubwire ngo tubwire indi criteria ushaka. Okay, criteria ya kabiri ni mu mazina. Dufite amazina atangizwa na n. Okay, reka tujye kureba noneho mu mazina. Nufunga criteria range ya kabiri, leta ikubwira criteria yindi. Washyizeho akitso, leta ikubwira okay, indi criteria ushaka ni iki? Atangizwa na n. Ni ukuvuga ngo iyi ni n hano na gasitari hano. Ese ni izi ngizi dukeneye gusa? Yego, ushatse wafungira aho ngaho. Nk'uko ubibona hano handitse criteria range gatatu, zishobora no kuba 15 cyangwa 20 cyangwa 100. Tukande gutya. Ni ukuvuga ngo mu turere dutangizwa na n, kamwe konyine niko gafite uturere turenze 15. Ubwo ni akahe? Ako karere ni Nyamagabe. Utundi twose dutangizwa na n ntago dufite imirenge irenze 15. Icya kabiri, u Rwanda rufite uturere tungahe dufite imirenge nibura 15 ifite amazina aherwa na o. Ubwo ni COUNTIFS. Criteria ya mbere ni ukureba ahari imirenge nibura 15, ubwo ni greater or equal to 15. Hanyuma criteria range ya kabiri ni iyihe? Amazina y'uturere aherwa na o. Amazina y'uturere. Okay, criteria ubwo iherwa na o, uvuga ngo ni aka o iri minuscule cyangwa se mu nyuguti ntoya. Nashyizeho iki? Nashyizeho aka gasitari, aka kanyenyeri kayibwira ngo iherwa na o. Ni uturere tubiri dufite nibura imirenge 15 ariko dufite amazina aherwa na o. Ikibazo cya gatatu, u Rwanda rufite uturere tungahe dufite imirenge nibura 15 muri western no muri eastern? No, bivuze iki? Guteranya. COUNTIFS, reka tubanze turebe. Criteria ya mbere ni iyihe? Nibura imirenge 15 biruta cyangwa bihwanye na 15. Criteria ya kabiri, two muri western. Ni ukuvuga ngo tugomba kureba hehe? Tugomba kureba hano mu ntara. Bavuze hehe? Muri western. Ni ukuvuga ngo iki? Hano bibaye byiza twakwandika western tugashyiraho aka kanyenyeri, kuko muri data dufite hano handitsemo western province, hariya hepfo handitse western. Iyo niyo kondisiyo ya mbere, rikaba ariyo duheraho mbere yuko dukomeza ku yindi. Reka tubanze turangize iyi. Ni ukuvuga ngo muri western hari uturere tubiri dufite nibura imirenge 15. Hanyuma se muri eastern, ubwo ni nko kwibaza ngo hano dushatse muri eastern twabigenza gute? COUNTIFS dukeneye nibura 15.
hanyuma kondisiyo ya kabiri ni uko igomba kureba hehe, muri isitani. Yego, yego, ariko hano twibagiwe agaki, twibagiwe kano kadabo kote, hanyuma tugafunga. Ni ukuvuga ngo mu by'ukuri iki kibazo igisubizo cyacyo ni gatatu, kuko muri wesitani hari uturere tubiri dufite nibura imirenge 15, muri isitani hari akarere kamwe gafite nibura imirenge 15. Bikorwa gute? Turabikora gute? Ubundi bibaye byiza uhita uzanamo guteranya, ugahita ukora COUNTIFS, ariko noneho iri burebe hehe, kuri isitani. Ukaza n'ubundi ukaza ugaselectinga gutya. Kondisiyo ya mbere ni iyi, criteria range ya kabiri ni ukurebamo hano, hanyuma criteria ni isitani, hanyuma ugafunga. Ikosa ririmo ni irihe? Reka ntange nibura amasegonda 5 yo kureba ikosa ririmo. Ikosa ryabayemo hano, hari uwaribonye? Ni ukuvuga ngo ikibazo cyabazaga ngo u Rwanda rufite uturere tungahe dufite imirenge nibura 15 muri wesitani nibura, no muri isitani nibura uturere tungahe dufite nibura imirenge 15. Iyo ugarutsemo hano muri formule usangamo ikosa, kuko iyi ngiyi si nibura kuri isitani, ntabwo ari nibura. Wenda nitugerageza no kureba muri isitani turasanga nta karere karengeje imirenge 15. Bivuze yuko ninshyiramo ngo hano hepfo nkashyiramo ngo nibura 15 muri wesitani, hanyuma muri isitani sinshyiremo nibura, ntabwo ndibubone ya gatatu twashakaga, kuko hano muri isitani navuze ngo mpereza umubare w'uturere turi muri isitani dufite imirenge iruta 15, ariko nidushyiramo ka ikosayini hano igisubizo twashakaga turi bukibone. Murakoze.